Ndabasuhuje inshuti bakunzi ba Nsekari TV. Ese muri amahoro? Nizere ko mumeze neza. Uyu munsi rero tuje turi babiri, mbazaniye umutumirwa w'umutangabuhamya wivurije mu ivuriro Nsekari. Aratubwira neza uburyo bamuvuye agakira uburwayi bw'umuvuduko ukabije w'amaraso, uburwayi bamwe bagira ngo ntabwo bukira. Hari abantu bazi ngo ni karande, ngo ni ukwinywera imiti ubuziraherezo, ariko muri Nsekari baravura indwara y'umuvuduko w'amaraso igakira, ndetse umuntu akaba muzima. Reka rero uko mumubona hano abanze yibwira abakurikiye Nsekari TV. Aramutse, nitwa Murekatete Olivier, niyo mazina yanjye. Urakoze cyane Murekatete. Ese tubwire, duhe nk'ubuhamya butoya, tubwire ukuntu wamenye ivuriro Nsekari, tubwire uhageze uko byakugendekeye n'uburwayi wari ufite. Mu ivuriro Nsekari naje ndwaye uburwayi bw'umuvuduko w'amaraso. Ni abantu bahandangiye. Naje meze nabi cyane, ndwaye meze nabi, ndaza ngera hano muri Nsekari hano i Nyamirambo. Uhageze rero bakwakiriye bate? Nahasanze muganga mwiza cyane. Ukigera muri Nsekari ubundi uhita ukira. Ukigera muri Nsekari uhita ukira, ntabwo rwose muganga arindira uburyo aza kukuvura. Ukinjira muri Nsekari ukira. Ukira gute? Ese ni ubwuzu n'urugwiro bakwakirana? Ese ni uburyo bagusuzumamo? Ese ni amagambo baba bakubwira? Tubwira uburyo guhita ukira. Ni ukumva nyine ni icyizere uhita ugira ko bari bunakuvure bigakunda nyine. Tubwire ukuntu bakwakiriye, noneho dukomeze. Bakwakirana ubwuzu n'urugwiro, ikindi kandi baguha n'imiti igufasha ugahita ukira. Urakoze cyane. Ese wari umeze ute? Wari wumvaga umeze ute mu mubiri wawe batari batangira no kuwusuzuma? Ubundi njyewe numvaga mfite stress, nkabura ibitotsi, sinsinzire, nkumva muri make umutwe ugahora undya, nkumva mfite ibitotsi, mfite umunaniro ukabije, ndwaye za rubagimpande mu ngingo hose, ahantu hose ndibwa, ncika umugongo, mbega nahoranaga umutwe udakira. None se umuvuduko ukabije w'amaraso bakuvuye waje ubizi ko urwaye, cyangwa baragusuzumye kubera ibyo bimenyetso babona niwe urwaye? Ntabwo naje nzi ko ndwaye umuvuduko, ahubwo nahasanze muganga Nsekari, dogiteri wabo, aransuzuma abona ndwaye umuvuduko ukabije uri hejuru cyane, nari muri za 200. Aha bamaze kugusuzuma rero, ni iyihe miti wabonye? Iki yakumariye? Bampaye imiti, ni iyi ngiyi. Reka, bampaye uyu muti n'uyu, noneho nyifata nk'uko muganga yabinyandikiye, mpita nkira. Nta nubwo narengeje icyumweru ntakize. Wayinyweye ute se? Hera kuri uyu nguyu. Uyu bakubwiye ko azagufasha iki? Wawunywaga gute? Wawunyweye mu gihe kingana iki? Uyu nguyu nawunywaga ikiyiko kimwe mu mazi mu gitondo na nimugoroba, ariko mu minsi 3 ibimenyetso by'umuvuduko w'amaraso byari bitangiye kurangira. No twavugamo nk'ibihe? Ni umutwe nk'uko umutwe byanditseho? Kuribwa umutwe, ibitotsi, kutagira ibitotsi. Natangiye kujya ndyama agasinzira, nkumva mu ngingo ndi kujya nkora neza, mbikora neza, amaraso ari gutembera byose. Tubwire no kuri uyu rero. Uyu nguyu wawunywaga gute? Ni ibihe by'ingenzi wagufashije gukira? Uyu nguyu wafashije, hari imitsi ikorana n'ubwonko. Imitsi ikorana n'ubwonko ntabwo yakoraga neza, ariko nkimara gufata uyu muti nk'uko muganga dogita yabimbwiye, nahise numva ibintu byose bigenze neza, ku buryo ngewe ubu ngubu ngeze ku 100. Oliviette, urakoze cyane. Rero ni iki wabwira abantu bataramenya ivuriro Nsekari kandi bafite? ibibazo nk'ibyo wari ufite utarahagera. Ikintu nabwira abantu bataramenya ivuriro Nsekari ni uko bakwihutira kujya kwisuzumisha muri Nsekari. Bakira abantu neza, bakabavura neza, kandi ntabwo ari bya bindi byo kubeshyabeshya, hari umuganga ubishoboye. Murabyiyumviye rero, Oliviette ni umurwayi wivurije muri Nsekari arakira. Kandi nanone turabasaba kugira ngo mukomeze mushyireho like kuri channel yacu, mukore subscribe abatarayikora, abandi mushyireho na comment z'ubundi burwayi mwumva mwazaza kwivuza. Imiti irahari, ni myiza cyane, ni imbaraga z'Imana mu bimera, ikoze mu bimera, iravura mu by'ukuri, harimo imbaraga. Uyu mubyeyi mwabyumviye ko yakize, ubu ameze neza, nta kibazo afite, abikesha Nsekari. Nsekari rero dukorera i Nyamirambo, ni mu murenge wa Nyarugenge. Iyo ugeze kuri Maison Tresor, iruhande rwawo gatoya uhita ubona icyapa cyanditseho Nsekari Company, imbaraga z'ibimera, imbaraga z'Imana mu bimera, ivuriro ryiza cyane. Hari uburwayi bwinshi butandukanye, nimuze mutugane, ntimutinye no kutubwira icyo mutekereza, ntimutinye kutubwira n'abandi batangabuhamya twazabazanira uburwayi butandukanye. Mwakoze rero kudukurikira. Oliviette, nawe wakoze kuza. Bakugisha.